ubundi kugira ngo ukomerere muri uyu murimo shuti yanjye ndeba hano wowe wacitse ingoyi za satani ukaza mu nzu y'Imana kugira ngo uzakomerere muri iyi nzu y'Imana ukwiye guhora uhagacira iby'Imana yakoze ugasuzugura iby'itari yakora satani yakubwira turi kubona utakiri mu ikode ugahita umubwira uti ceceka ubusinkirara mu kiraro amina ugahita umwereka icyo Imana yakoze ubundi by'Imana yakoze nibyo bitwereka ko n'ibindi zabikora yakubwira ati ariko wowe uri kubona hari akazi ufite umubwira uti ceceka nubundi navutse udahari si wowe wahaye mama kunkwita iyo ukiranuka utura mu itongo ry'umwanzi iyo ukiranuka uriraho bavuze kuzicirwa n'inzara mana igira indangagaciro nyinshi ariko reka mvuge eshatu dusenge iya mbere imana irarema icya kabiri imana iranyaga wese aho dutuye hari hatuye abandi aho utuye nawe uzahava hatura abandi icya gatatu ndanezerewe nshimye imana data wa twese yandinze hanyuma kandi namwe ikabarinda imana ihabwa icyubahiro umuhanga yaravuze ngo ibyo tubona ni bike ibyo tutabona ni byo byinshi turashimira imana iturindira ahantu hatandukanye turashimira imana itumenyera ubuzima turashimira imana ikora ibirenze ibyo twebwe dutekereza imana ihabwa icyubahiro ndanezerewe kuboneka mu iteraniro ry'abera nshimye imana data wa twese yangiriye icyizere ikangira uyu nguyu ndiwe imana ishimwe imana yamamagaye nkiri muto narabibabwiye hano ntabwo ndi umushitsi ndi umusangwa natangiye gukorera imana ndi muto nakiriye yesu nk'umwami n'umukiza mfite imyaka icyenda kandi guhera ubwo natangiye gukorera imana kugeza uyu munsi ndashimira imana imana ihabwa icyubahiro mwebwe mwese rero imana ibaha umugisha ariko ku bw'umwihariko turashimira umushumba w'itorero wantekerejeho akantumira akaba mpaye ikaze nyakubahwa nanjye ikaze umpaye ndari kwifurije mu bwami bwo mu ijuru shimiye abavugabutumwa bagenzi banjye babanje imana ibaha umugisha abaririmbyi nabo imana ibaha umugisha kuko rero umushumba yabivuze ntabwo ndi umushitsi hano ndi umushitsi musangwa ntabwo ari ubwa mbere nje hano ariko kandi si n'ubwa nyuma aba bantu ntabwo banyumvise ntabwo ari ubwa mbere kandi si n'ubwa nyuma abambonyeho bwa mbere si ubwo mu iteraniro hari umuntu waba mbonyeho bwa mbere yakwihangana akazamura ikiganza yewe imana ihora ibyara imana itandukanye natwe buriya imana impamvu itagira isoni nta mukwe nta mukazana igira uzi ko mutanyumvise di nta bakwe nta n'abakazana imana twese turi abana bayo kandi nta bucura ihora ibyara buri munsi icyakora icyo nyikundira ngo twese turi ibinege imbere yayo wowe ni wowe nanjye ni njyewe bivuze ngo iki ntihakagire umuntu n'umwe uguca intege uje urakora nk'umuntu uri kwikorera ijuru tujemo ni umuntu ku giti cye ntabwo ari ivangamutungo ntabwo mufashijwe kandi asubiremo ijuru tujemo ni umuntu ku giti cye ntabwo ari ivangamutungo abanyumvise mukomere imana amashyi mfite intasho z'ahantu henshi hatandukanye maze iminsi ndi mu ivugabutumwa murumva ko nasaraye ariko imana iri muri njye ntabwo isaraye hanyuma maze iminsi ifite ivugabutumwa hirya no hino
aho twagiye tunyura hose abera barabatasha ariko ku bwo mwihari ku mugabo ya Imana yampaye yambwiye ngo mbasuhuze impamvu ze rero ngo mbese hari umuntu waba mbonyeho bwa mbere ni ukugira ngo nivuga amazina umushumba yavuze rimwe nitwa Vestine Nyirapasika ndi umubyeyi ufite umugabo n'abana bane ku izina ry'umwana nitwa Mama Baraka ndi umukristo mu itorero rya DPR ariko icyo sico nirata igikuru ni Yesu wanyemeye amamagara arambwiye ngo dore ndagutumye ugende mu mahanga yose ubwirize ubutumwa bwiza korera Imana rero ntarebye ku idini ico nzi ico nuko itorero ari rimwe ni rya Kristo haleluya haleluya tuye hariya karuruma mu gatsyata aho ngaho niho tuye hanyuma ibindi byose Imana iduhaza ibyiza murambure bibiliya mugiye bampaye ndagikoresha neza turasoma mu gitabo cy'imigani mu gitabo cy'imigani ibice 13 umurongo wa 22 igitabo cy'imigani ibice 13 umurongo wa 22 hari ijambo rivuze ngo mwahageze page 625 hari ijambo rivuze ngo umuntu mwiza asiga umwandu uzagera ku buzukuru be kandi ubutunzi bw'abanyabyaha bubikiwe abakiranutse dusubiremo aravuze ngo umuntu mwiza asiga umwandu uzagera ku buzukuru be kandi ubutunzi bw'abanyabyaha bubikiwe abakiranutse nidushaka dusome no ku murongo wa 25 aravuze ngo umukiranutsi ararya agahaga ariko inda y'umunyabyaha izasonza umukiranutsi ararya agahaga ariko inda y'umunyabyaha izasonza muraho neza tugiye kuganira ijambo Imana ishize ku mutima rifite insanganyamatsiko igira iti umuntu mwiza riroroshe cyane umuntu mwiza niryo tugiye kuganiraho buri wese muhaye ikaze mu ijambo ry'Imana vuga ngo amen nari mvuze ngo buri wese muhaye ikaze mu ijambo ry'Imana iki gitabo abahanga bavuga ko canditswe na Salomo kandi uyu Salomo iyo ukurikiranye amateka ye uyu Salomo yavutse mu buryo butemewe n'amategeko ariko ndashimira Imana itaturebera muri kavukire ntabantu banyumvise narimvuze ngo turashimira Imana itaturebera muri kavukire buryo icyo uzaba co kiraruta cyane aho uvuka iyi Imana ntabwo ireba aho tuvuka ahubwo iha agaciro ikizadukoresha subiza amaso inyuma ureba aho uvuka ariko ndashimira Imana itaturebera muri kavukire abumvise twafatanya kuyishimira mu izamurira amaboko nta kibazo iyo ukurikiranye amateka ya Salomo uyu Salomo yavutse ku mugore witwaga Batisheba uyu Batisheba yari umugore w'inshoreke kwa Dawidi hanyuma byagenze gute ni amateka maremare tarinjiramo cyane ariko ndashaka kugira ngo twumve neza iki ijambo ry'Imana ribivugaho Dawidi umunsi umwe ayoboye Abisiraheli yakoze ikosa yohereza ingabo ku rugamba ngo we yisigarira mu rugo igihe ari kugendagenda hejuru y'inzu niko Bibiliya ivuga ngo ararunguruka abona umugore uri kwiyuhagira Dawidi afatwa Dawidi yibwira ngo birangiriye aho kubera ko umugabo wa Batisheba
witwaga Uriya nawe yari ari ku rugamba. Dawidi agira ngo birangiriye aho, nyamara nago birangiriye aho. Mu gihe gito umugore amenya ko atwite, araza asanga Dawidi aramubwira ati umva rero ndatwite kandi umugabo wanjye mubo wohereje ku rugamba arimo. Dawidi abwira Batisheba ngo humura, turasibanganya ibimenyetso ariko ntega amatwi unyumve. Umuntu asibanganya ibimenyetso by'icyaha amaherezo akazafatwa. Ngasubiremo, umuntu asibanganya ibimenyetso by'ica ariko amaherezo akazafatwa. Hanyuma Dawidi akora ikosa yicisha Uriya daciye mu rugendo rurerure, kuko Dawidi yatumyeho umugaba w'ingabo witwaga Yowabu. Aramubwira ngo ndashaka ko tuvugana, fata Uriya umushore imbere umwice. Kubera iki yavuze ngo bamushore imbere? Yabanje gutuma kuri Uriya ngo aze mu rugo. Uriya kubera ko yari ari ku rugamba kandi yarahaye agaciro urugamba yagiyeho, Dawidi yaramubwiye ngo naje kurara mu rugo Uriya arabyaga ngo yirarira hamwe n'abagaragu. Dawidi mu gitondo aramubaza ngo kutagiye kuryama mu rugo. Uriya aramubwira ngo biragatsindwa, ko naje kwinezeza isandugu y'Uwiteka iri ku gasozi n'ingabo z'Abisiraheli ziri ku gasozi. Dawidi ngo yakoze irindi kosa naramusindisha. Uriya nubwo asinze asinda nari kuja kwirarira ku irembo. Mu gitondo babwira Dawidi bati inzoga zose wateretse Uriya ntabwo yagiye iwe. Dawidi arongera akora ikosa. ya afata urupapuro arandika n'ukuboko kwe, yandikira umugaba w'ingabo aramubwira ngo Uriya akigera ku rugamba mumushore imbere ubundi mumuhane apfe. Urwandika ruha Uriya, Uriya ararujyana rugejeje ku mugaba w'ingabo. Umugaba w'ingabo akora iby'umwami yamutegetse. Ntabwo byatinze Uriya arapfa, ariko nubwo apfuye Imana ihorera abasenze, Imana ikurikirana amaraso y'abasenze ngo ntiyaceceka. Naringize ngo mbabwire ngo ibiturwanya birahari ariko ituvuganira ibirusha amaboko. Dashoboka cyane ko ubuzima bwa hano mu isi bwarangira, ariko twebwe abizera hirya y'ubu buzima dufite ubundi buzima. Ndafashijwe! Byashoboka cyane ko byarangira. Mushumba hoza ari kutubwira iwacu wabwirije muri ya masengesho y'iminsi irindwi. Birangira tashe, ariko nubwo yatashe twebwe abizera dufite ibyiringiro ko nyuma y'ubu buzima tuzongera kuba mu bundi buzima. Mani ba yabimenye isanga umuhanuzi Natani, iramubwira ngo Natani ngira kwa Dawidi tumubwire ko weretswe. Ndashimira Imana izi ko turi kuyikorera mu gihe kigoye. Tumubwire ko weretswe ahubwo umucire umugani. Natani arazinduka no kwa Dawidi baraganira, aramubwira ati nzinduwe no kugucira umugani. Dawidi ati kagira inkuru. Natani ati mu mudugudu mu gihugu hari harimo umukire afite ibitama byinshi ariko agaturana n'umukene ufite agatama kamwe. Ngo buce mu gitondo umukire agira abashitsi ahatafashe mu ntama ze, afata agatama k'umukene aba ariko yakiza abashitsi. Dawidi ati icyo gihugu ariko ntabwo ari cyo nyoboye. Natareka nkubwize ukuri, ari kino gihugu nyoboye uwo muntu akwiye kwicwa, kandi akicwa amaze kuriha agatama k'umukene agakubye inshirenye. Ye Natani ababonye umwanya wo guhanura. Korera mugenzi wo mu kiganza umumbwire ngo igihe cy'Imana kigeze nta muntu wagucecekesha.
yagiye mu mwuka ati vure madonko ndibaza wivure madonko uwo mukire ni wowe Dawidi ati kwa jina na Yesu Natani ati buretse gucecekesha uhangare abagore bose bo mu gihugu nabawe ari kuhangare uje kwa Uriya dahari yagiye ku rugamba ufata umugore we nurangize unicishe Uriya Natani ati Imana irababaye yicujije n'impamvu yakwimitse ngeze ahantu haryoshe havuga ngo uzirinde icyatuma Imana yicuza kangasubiremo uza uzirinde icyatuma Imana yicuza akagasura dufite niyo kubabwira bugaca n'ukubera Imana mureke mbabwire iby'Imana idukorera byakagombye kutubera icitegererezo cyo kuyikorera sinzi niba mbivuze neza ntakwitagize ngo tubaba ngaba turibo ntakwitagize ngo tubaba ngaba turibo murokore uzirinde icyatuma Imana yicuza Natani abwira Dawidi ngo Imana iricujije yicujije impamvu yakwimitse itarebye kuri kavukira itarebye amashuri ikurutishije bakuru bawe irababaye biteye kwisubiraho Dawidi we Imana yari yaravuze ku bwami buzahora iwawe mu rugo ariko hari ukundi bigenje kabiri yari yaravuze ko nta nkota izagera mu rugo rwawe ariko inkota izaje isimburana n'indi nkota bivuze ngo iyo ukoze icyaha ahangiye kuhavuga birashoboka dufite umwanya muto ariko ndashaka kugira ngo unyumve buriya hari abantu usanga bari kuvuga ku bahanuzi ariko ngo runaka aramanure ngo none ntabwo byasohoye umuhanuzi ashinzwe guhanura ariko si usohoza ibyo ahanuye siko mutanyumvise de buriya icyo Imana yakubwiye kirindwa n'ico yakubujije hari abantu nka batatu banyumvise icyo Imana yakubwiye kirindwa n'ico yakubujije hari icyaha gitera Imana kwisubiraho Imana ibwira Dawidi ngo kandi na Uriya mwana wavukiye mu byaha ntabwo azabaho kugira ngo umenye ko narakaye yewe we Dawidi ngo ararira yikubita hasi dore ko yari azi gusaba imbabazi Dawidi ari mu bami bashoboraga guca bugufi ariko akaba umunyantege nke hanyuma ngo aca bugufi ararira Natani yaraga Imana amubwira ngo genda umubwire ko mubabari ariko ingaruka z'icyaha zizamugeraho ayaya ingaruka reba hano burishobora gusambana iyo uteye umuntu wabandi nda Imana ikubabarira kusambanye yo wihanye kavuga ati Imana imbabarire ariko wa mwana uvutse umuteje ibibazo kandi nawe igihe cyose uzabona wa mwana uzajya wibuka ibyaha wakoze ingaruka z'icyaha Imana ibwira Dawidi ngo ingaruka z'icyaha uzazibona weho wabikoreye mu ibanga abagore bawe ni ku gasozi hanyuma Dawidi kubera ko Batisheba Uriya yari amaze gupfa Dawidi abana na Batisheba igihe kiragera wa mwana babyaranye arapfa abahanga mu bya Bibiliya bavuga ko Dawidi yafashe n'amasengesho ngo uwo mwana adapfa ariko birangira umwana apfuye umwana apfuye barashingura bakora ikiriyo kirangiye Dawidi akomeza kubana na Batisheba birangira babyaranye uyu witwa Salomo nari nshaka kubabwira inkomoko ya Salomo Salomo avutse rero avuka kuri Batisheba Imana yo kabyara tiyaha agaciro aho Salomo avukiye ahubwo ihagaciro ikizamukoresha
ndashimira imana idaha agaciro aho twavutse ahubwo iha agaciro icyo tuzaba cyo abatananiwe mwongera imana yacu amashyi imana ikunda salomo yirengagiza havutse raza igera kuri nata ramubwira ngo genda ubwire dawidi ko we ntabwo akinyubaka inzu kuko amaboko yari amaraso mumbwire ko salomo uvutse ari uzanyubakira inzu kabiri ni nawe uzamusimbura ku ngoma kandi dawidi yagiraga abandi bana bo ku mugore w'isezerano imana ntiyareba aho ngaho ku mugore mukuru ahubwo ireba kuri salomo nari nkuzana ubuhanuzi buvuze ngo uko wavutse ntacyo bitwaye igikuru nicyo imana izagukoresha hanyuma imana imaze kuvuga kuri salomo bene se wa salomo bari madoniya ngo bagire umujinya cyane bashaka kuburizamo umugambi imana ifite kuri salomo ariko ndashimira imana ko ibiturwanya ari ibiremwa uturwanirira ni umuremyi adoniya ngo yateguye na kudeta ashaka n'abaramwamamaza ashaka n'inyama abwira abantu ati ndashaka ko munyamamaza tukaburizamo iby'imana ivuze kuri salomo ariko kira ubuhanuzi buvuze ngo iby'imana yavuze biremerera ibyo abantu bavuze ntabwo munyumvise we abantu bagira ibigambo imana igira ijambo muri bimwe bituma imana itavuga mbere ni ukugira ngo ize ije gucecekesha ibyo abantu bavuze ndafashijwe ni ukuri kw'imana urya koko wacaniwe n'imana iranamwenyegereza haleluya iby'imana ikora biradutangaza nta n'uwabimenya uko biri ariko icyo zino kw'iby'imana ishaka ari byo nkwiriye gukora haleluya ariko icyo zino kw'iby'imana ishaka ari byo nkwiriye gukora nka mujya undindisha ivuga mbere irareka abantu bakavuga igahaguruka ije gutesha agaciro ibyo abantu bavuze adoniya yagiye kwiyamamaza abwira abantu ati ndashaka ko mugenda muri kuba ngo haragasingizwa umwami adoniya ngo igihe ari kwiyamamaza umuhanuzi natana aba yabimenya ndashimira imana yica imigambi y'ishapure natana zari kwiruka abwira batishe bati wamenye ibyabaye batishe bati biki natana ati byabindi imana yavuze adoniya yashatse kwitambika mu mugambi w'imana batishe bati none bigende bite natana ati haracyari ubundi buryo imana yavuze iracyari ku ngoma kandi dufite amahirwe na dawidi ntabwo yari yapfa guhuma aho yarahumye ariko ntiyari yapfa umva inama rero ihute kwa dawidi umubwize ukuri umubwire uti mbwira hajya ninde uza gusimbura ku ngoma batishe bagenda yambaye udukweto twitwa abazi imana yabo ahita aririmba indirimbo ngo nutumbira yesu bose bazamenya bare ku bugome bita besu
gusenga kumukiranutse kugira umumari yasenganye umwete Yesu we uzudukamambiri yari yambaye tuvuge udukamambiri yari yambaye turavuga ngo ntabwo imana ikangwa n'imitego abantu badutega no muri yo imana inyuramo no mu mitego imana inyuramo korea mugenzi wo mu kiganza umubwire ngo ntiwongere kugira ubwoba kariya kana kica nyuma mbonye inzoka nini gumaho mbonye inzoka nini yari iri kuzamuka igashaka kukarya hano mu gihori hori namwe niko muvuga ariko ngiye kubona mbona hari amaboko akomeye ari kwa kumuriro araje afata ya nzoka inzoka irajwigira mbyumva hanyuma inzoka ishatse kuruma ya maboko kabona amaboko ni ibyuma ya amaboko akamuye inzoka inzoka ishiramwe umwuka mbireba intumbi y'inzoka mbona marayika ayitwikishije bya biganza irangiye mbibona imana irambwira ngo satani yaragambiriye kumubuza kwiga ariko umva ko imana ivuze iravuze ngo naye ababyeyi batize wazayiga ntabwo nzi ngo bampaye igihe kingana gite ni gucungana nuko baragira guca none ntibandenganya kuko nabo ntabwo bigeze banyongorera ngo ni none mupfa kuba muri gufashwa gusa aho gutinda mu bitaro tuzatinda mu nzu y'Imana ari umuririmbyi yarutse kuririmba ngo narishimye cyane ubwo bambwiraga ngo nze mu nzu tuhagera turushe tukaruhuka tuhagera nta mazina tugira tukagira amazina Yesu we tuhagera turindushi tuka dodrene tukabonera amahoro haleluya Batisheba rero arirukanka ageze kwa Dawidi ngo yikubita hasa baramuramye aramuramya Dawidi atuboninde Batisheba ati ni njewe Dawidi ati kaze neza nubwo ntari kukureba Dawidi atuje kugira ute Batisheba ati ndashaka kugira ngo ukure Abisiraheli mu rungabanga bukani nange mve mu rujijo hajya ninde uzagusimbura Dawidi ati navuze ko ari umuhungu wawe Salomo ngo igihe bakivugana na Natani nk'umuhanuzi umuhanuzi mwiza aba hafi yabo yahanuriye muranyumvise aba hafi yabo yahanuriye burya iby'Imana dukwiye kuba hafi yabyo ko Satani ni umwanzi w'ibyiza hanyuma Natani nawe ngo abaraje Dawidi akivugana na Batisheba ngo bumva urugira uri kubise Dawidi atuwo kandi sininde bati ni Natani Dawidi ati mbe Natani nawe uraje Natani atabisiraheli bose baguteza amaso barashaka kugira ngo babwize ukuri bari kumaze ngo ajya niyo yavuze ngo umusi kuri kanyarira ngo niyo yabivuze nanjye nkababwira ko ariyo yavuganye nanjye noneho urabivuga hiki Dawidi ati ni ukuri iby'Imana yavuze nanjye mbishinzeho agati Salomoni uzasimbura ni nawe uzubakira Uwiteka inzu Dawidi atahubwa kugira ngo mumenye ko iby'Imana yavuze nanjye nkomeje kubihagararaho munshakira umutambyi winjiye uri umuhanuzi munshakira umutambyi ubundi mufata ihembe muje kunyimikira Salomo ngihumeka ntabwo byabagaho ariko kubera ko Adoniya ashoye intambara bitumye Salomo yimikwa mbere y'igihe urusaku rw'abakuvuga ni firimbi itera Imana gukora no mu gihe kitari cyo gukora uziko mutanyumvise di urusaku rw'abakuvuga ni firimbi itera Imana gukora no muge Yesu we katugasubiremo uzi ko ari firimbi iyo bakuvuze batuma Imana ihaguruka no muge kitari cyo guhaguruka uwitwa Hamani gusongora igiti kwe nibyo byatumye Mordekayi ava ku irembo igihe kitari cyakageze mu yandi magambo tuzababazwe n'uko abantu bakuvuga ayo magambo bavuga aragenda akagera mu gutwi kw'Imana bigatuma Imana ihaguruka muvuge ngo amen bafashe Salomo
igihe kitaragera Dawidi atari yapfa bamujyana ahitwa igihoni. Mujye musoma bibiliya, niba ari igitabo kiryoshye ni bibiliya. Bamujyana ahitwa igihoni ngo bahamugeze bahita bamwimika. Bakimwimika bibiliya bwa ngo isi yose yarasandaye, abantu bose bipfuka mu matwi bati ni ibiki bibaye, kandi bati reka twumve neza ngo haza umuntu ari kwiruka ngo ati mwebwe ntabwo mwamenye ibyabaye, mwahereye mu kurya inyama kuko Adoniya ngo yari yatekesheje inyama izokeje. Unavuga ati ahubwo izo nyama muzireke zitabakoraho kuko umwami yamaze kuboneka. Kandi bati byagenze gute? Umuntu ati njyewe mfite amakuru afatika bavuye kwimika Salomo. Niba hari umuntu wasebye na Adoniya akira ubuhanuzi buvuze ngo Imana icyo yavuze igihagazeho kugeza ubwo igishiriye mu bikorwa. Salomo rero uyu nguyu tugiye kuganiraho amaze kubona ibibaye ngo yahise abiha agaciro. Imana irashaka ko abantu baha agaciro ibyo yabakoreye. Aravuga ngo nshingiye ko nimitswe ibindwanya bigihari ariko Imana ikabitesha agaciro, kwiye kuja kuyitambira ibitambo ngo azamukane ibitambo igihumbi. Abaje gusenga haleluya haleluya. Uje urazana igitambo tuzemere kuza mu nzu y'Imana nta kintu ufite. Birashoboka ko amafaranga utayabyukanye, uje urakora no ku kibiriti waguze uzane mu nzu y'Imana. Salomo ngo azamukana ibitambo igihumbi ngo ageze ku kanunga karuta utundi. Imana ishimwe. Ubanza munaniwe yabaye mutananiwe mba mbabwiye ibintu bine byatumye azamuka ku kanunga. Mbivuge icyambere ntabwo yari yujuje imyaka yo kuba umwami, yari akiri umwana muto. Aravuga ngo ilehos konen ingiriye icyizere, kwiye kujya kuyisaba imbaraga kuko ntihamagara abakomeye ahubwo ikomeza uwo yahamagaye. Icya kabiri yari yaravutse mu buryo butemewe n'amategeko, aravuga ngo kavukire yanjye ntabwo yakagombye kunyemerera, ariko ikuraho karande igashigikira ico izankoresha kanje kuyitambira ibitambo ngiye kuyitereta. Mbabwire cya gatatu, Helayi yari agiye gusimbura umunyembaraga. Aravuga ati ndabizi papa niwe washwanyaguye intare. Kabiri yishe igihangange cyitwa Goliyati. Nubwo Goliyati yapfuye hari ba nyirasenge wa Goliyati na ba se wabo na ba onkle na ba tantine na ba shangazi. Nubwo yawe yapfuye abo bene wabo baracahari, abatangira amasezerano yabera abarwanya basenga baracyariho. Kwiye kuja gusaba imbaraga kugira ngo yashoboje papa gushwanyagura intare, iyamushoboje kwica Goliyati sahura ataramushura nange mpa imbaraga. Ubu wewe uri kumva udakwiye kuzamuka ku kanunga. Mbabwire icya kane, ubwo murangurira ibombo ryo ku gati muramutse mutararigura ntabwo nakivuga. Muri kumpenda henda kanye icya kane yaragiye gusimbura umuntu wakunzwe n'Imana cyane. Muribuka ko Imana yabwiye Dawidi ngo mbonye umuntu umeze nk'uko umutima wanjye, uwo muntu kumusimbura biroroshe ariko yuzamutse ku kanonga ukora ibiruta ibyo yakoze ugakundwa n'Imana kuruta uko yamukunze. Ko ku Mana twese turi ibinege, muba mukomeye Imana masha. Ababyeyi mbese bayivugiriza impundu, murarushe muracyafashwa. Noneho rero ageze ku kanunga gafatwa n'ibitotsi arasinzira, ariko Imana yahaye agaciro buryo kiyazamutse.
niba hari umuntu Imana ikunda ni umuntu ufata ineza y'Imana akayubahisha Imana n'umuntu uhora uzirikana iby'Imana yakoze ubundi kugira ngo ukomerere muri uyu murimo shuti yanjye ndeba hano wacitse ingoyi za Satani ukaza mu nzu y'Imana kugira ngo uzakomerere muri iyi nzu y'Imana ukwiye guhora uhagacira iby'Imana yakoze ugasuzugura iby'itari yakora Satani yakubwira turi kubona utakiri mu ikode ugahita umubwira uti ceceka ubusinkirara mu kiraro amina ugahita umwereka icyo Imana yakoze ubundi by'Imana yakoze nibyo bitwereka ko nibindi zabikora yakubwira ati ariko wowe uri kubona hari akazi ufite umubwira uti ceceka nubundi navutse udahari si wowe wahaye mama kunkwita muraho muraho neza hanyuma Imana inezezwa nuko Salomo ahaye agaciro ibyikoze iravuga ngo sindatuma marayika ngeze ahantu haryoshe ushaka wanyumva iyo ukoze ikintu kigakora Imana ku mutima ntabwo ituma ba marayika iriyizira aba bantu ko bananiwe ndabagira nte mureke dukore ikintu kizatuma kiratuma Imana ariyo yiyizira kuko Daniel aherutse gusenga marayika azanye ibisubizo Apollo wona mutangirira mu nzira tugiye gusenga ku buryo Imana yiyizira akaba ari yivugana ubundi mwijuru habaye ibyiciro bitatu by'abamarayika cyiciro cy'ambere nabitwa ba Rafael bashinzwe kurinda bera haleluya haleluya subwa ko wakandika ko nawe uzakabwira abandi abitwa ba Rafael abashinzwe kurinda bera niyo mpamvu urara mu nzu Marie Jose irimo Marie Jose ntiyibeshe ngo ije mu kanwa Rafael ayireba n'abati wibeshe yasinzira ariko twe turi maso noneho rero hari n'aba Mikael ba Mikaire bashinzwe Kentos ne Dentizen kurwana Mikaire we iyo byakomeye azana n'ubuhiri akavuga ati n'umuntu arahagwa ariko nyira pasi karokoke Haleluya! Haleluya! Yeah! Imanukije araza gagara ati no. Wibeshe harameneka kandi maraso ari kamaraso yuwasenze ntacho. Hari nabandi bitwa ba Gabriel. Bashinzwe kutuzanira ubutumwa. Umva uko witeka avuze. Niwe wa wundi wasanze Maria ati ugiye gusama. Haleluya. Muvuge ngo amen. Naringize ngo mbabwire ngo dukiranuke kugera ku rwego Imana ariyo iza idatumye ba marayika. Muvuge ngo amen. Imana irazibonekera Salomo mu nzozi. Iramubwira ngo Salomo we ndi uwiteka. Haleluya. Nsabicu ushaka Salomo ati ngiza amahirwe niwe ho wiyiziye marayika nari gutinya kumubwira ibiremereye reka ngo usabe ica ingenzi nugira amahirwe Imana ikazi kavugana nawe uje usabe ica ingenzi dufite abantu basaba ibitagira umumaro gasanga umuntu azamutse ku musozi ngo agiye guhiri ku mushumba nyumvirara akazamura urubuye ngo namuhiritse namuhiritse ujura saba ibya kugirira umumaro ngiramodoka nduza ngo ndayitwitse ubu koko n'ibibazo ufite urabona imodoka kuyitwika arico cyihutirwa ntabwo bazongera kuntumira Salomo yavuga ngo ngize amahirwe ifite ubuzima bwa none ikagira n'ubwero ivuye mu byicaro iraza aka kanya ni Imana muri kuvugana reka kureba nyira pasika
rebi yatumye nyira pasika ihagaze muri nyira pasika usaba icingenzi ureke gusaba bitagira umumaro usaba icingenzi Salomo aravuga tumva nsabye amafaranga yarangira ahubwo ngiye gusaba ikitaba mwiduka uwite kwisabiye ubwenge ngo imanira neze rweravuga ngo saro yabaye abantu bose bameze nkawe umaze iminsi ku rugamba doni ari kugutesha umutwe wari gusaba ko abanzi bawe bapfa ari kugiza ubwenge Adoniya yapfa akavuka unda Adoniya usabye icingenzi kubera ko usabye ubwenge ngo haye nibyo tansabye imumara impungenge ramubwira ngo kandi mubakubangirije nti wari uri guterwa ubwoba nasko unda ati nibyo papa wawe Dawidi ntiyarari kugutera ubwo mubakubangirije no mubazagukurikira ntawuzahwana na abahanga bavuga ko nta mwami wigeze ubaho nta n'uzabaho uzabaho nka Salomo ni nacyo cyatumye aragize abagore igihumbi n'umwe Imana aramubwiye ngo need to tansabye ndabiguhaye muraho ubu bwenge yasabye rero nibwo yanakoresheje yandika igitabo cy'imigani aha twasomye yaranditse ngo umuntu mwiza asiga umwandu uzagera kubuzukuru be umuntu mwiza nyemerera unyumve kuba umuntu mwiza ni inyungu zawe ni uguhinga mu kwawe umuntu uhinga mu kwe ntasigana umuntu uhinga mu kwe ntasiba Tiyisondeka kubera iki abazi ko ari uri kwikorera Salomo arandika ngo umuntu mwiza siga umwana uzagera ku buzukuru iyo ubaye mwiza ni inyungu zawe no ku muryango wawe uzarebe muri karitsiye aho utuye umukecuru w'umurozi umwuzukuru we yatambutse aravuga ati Arani kakuzukuru kacagi kecuru ari ku mwana w'inyanga mugayo yatambutse aravuga ati dore disa ari kureba neza na se yari inyanga mugayo ise yari imfuri karabye yarwanaga urugamba mwitorero ntantambara yazanaga ibikomeye byarazaga kabihungira kure amatiku yazaga akavuga ati nge ndi umukristo nzahora ndiwe umuntu mwiza korera mu kiganza mugenzi umumbwire ngo umubare w'ibanga ni ukuba umuntu mwiza uzasiga umwandu uzagera ku buzukuru haleluya abuzukuru bawe bazabaho neza kubera ko wabaye umuntu mwiza ndabizi ko ibihindanya abantu duturanye nabyo ibitwicira ubuhamya birarekereje ariko Jehova yararimbye ngo turwane tujye imbere ingororano zirahari umuntu mwiza abari gutindikira roca ubuzima bwiza bw'abana be nabuzukuru nabuzukuruza urugero rwa hafi uwitwa Obadiya igihe umwami Ahabu yarari kwica abahanuzi Obadiya yarabafashe ubundi Obadiya birasobanura ngo ni umugaragu Obadiya yari umugaragu wa Ahabu arahaguruka muri uwo muriro kakundi mushumba yatubwiye mu gihe kibi kigoranye ibigirwamana biri gutanga imvura biri gutanga izuba Obadiya arahaguruka afata ku mushahara we aragenda agaburira abahanuzi yekiragera umushahara urashira aja gufata ibyiwe mu rugo yekiragera birashira biri mu gitabo cya kabiri cy'abami ibice bine igekiragera ibyiwe bishize aragenda arikopesha afata madeni igekiragera Obadi yarapfa abishuza baraza bashaka gutwara abana be twasomye ngo umuntu mwiza siga umwandu haleluya
gerageza kuba umuntu mwiza ubwiza saha mu maso ubwiza ni ugukora ibyananiye abandi gukiranukiraho ibyaha biri lelo blaze ibitakureba ukareba uruhande kinjira mu bikureba ukabicitegererezo abantu bose bakagutangaho urugero rwiza mani shimwe Obadiya atakiriho abishuza baje baravuga ngo barashaka gutwara abana be umugore aravuga ati no bati turashaka kubatwara kandi bakaja kubimbata umugore atabana b'umugabo wakoreye imana umugore abasimbuke hano twasomye ati umuntu mwiza siga umwandu uzagera kubuzukuru umugore ati bwo bigera kubuzukuru byageze no kubana umugore ati mube mwitonze aba bana nti murabatwara batizana amafaranga umugore ati ntayo mfite ariko imana yishurira abapfakazi irahari batumva mbese umugore ati muwe muretse nje kuyireba bati uraje kwireba suratege indege kugeza mu ijuri baho umugore ati imana ikorera mu bantu bayo kwisi niyo mpamvu nababwiye ngo ntubone nyira pasika ubone imana iri muri nyira pasika umuntu wese uguhagaze imbere uzamuha agaciro imana yacu ntabwo iba ahantu ahubwo iba mu bantu haleluya umugore aragenda asanga Elisa aramubwira ati umugabo wanjye uzi ko yakoreye imana niryo jambo yabanje none umwishuza araje arashaka gutwara abantu ngo bagire imbata Elisa ati byo ntibyabaho mu rugo mufite iki umugore ati nutuvuta wigira ngo ni ibintu byinshi Elisa ati kuba umugabo yarakoze neza birahagije fata ya mafuta utira ibintu mu baturanye mugore aragenda atira mu baturanye bibiri vuze iki ngo asuka ya mafuta amavuta araza ibintu biruzura uyu mugore abwira abana ati musigare muri gucunga amavuta haleluya aya mavuta abonetse twari dusebye musigare muri kuyacunga nje kureba umukozi w'Imana ngo aragenda abwira Elisa ati amavuta byemeye ibintu byuzuye Elisa ati genda ugurishe wishura umwenda asigaye agutunge wowe n'abana bawe abahanga bavuga ko abakire bari ku isi bafite inganda z'amavuta bakomoka kuri Obadiya kubera iki yakoze neza kiriho asiga umwandu mwiza umwandu w'umukiranutsi ugera ku bana be n'abuzukuru be haranira kuba umuntu mwiza biravuze ngo ubutunzi bw'abanyabya bubiki umukiranutsi muvuge ngo amena muvuge ngo amena ku isi nta butaka butagira nyirabwo noneho muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda nta butaka butagira icyangombwa kandi icyangombwa gihari kiba gifite uwo cyabaruweho ariko ndagira ngo ngutangarize iri jambo rivuze ngo iyo ukiranukurira mu biganza byakwimye ntabwo aba bantu banyumvise iyo ukiranuka utura mu itongo ry'umwanzi iyo ukiranuka uriraho bavuze kuzicirwa n'inzara mana igira indangagaciro nyinshi ariko reka mvuge eshatu dusenge iya mbere imana irarema icya kabiri imana iranyaga wese aho dutuye hari hatuye abandi aho utuye nawe uzahava hatura abandi icya gatatu imana irategeka muvuge ngo amen muvuge ngo amen inda y'umukiranutsi zahora ihazi ariko iyo umunyabyaha izahora ishonje kuzana ijambo rivuze ngo kuba umuntu mwiza n'igihe utakiriho imirimo yawe izaba ingaruka nziza kuba gukomokaho mwakire neza ijambo ry'imana ikumva twahaguruka tukabwira imana ngo dushoboze kuba abantu beza aho utuye barashaka gusobanukirwa kusenga aho wirirwa imodoka twirirwamo ku bigo by'amashuri tugiye kubwira imana ngo mana tumenye ko umuntu mwiza ari usiga umwandu kandi twese dufite icyifuzo cyo gusiga umwandu uzagera ku buzukuru ni uguhinga mu kwawe ni ukwikorera kuba umuntu mwiza nyakubahwa mushumba
nyemerera nguhanurire guhanurira abashumba nti biba byoroshe ariko ngiye kubona mbona edetris neolev marayika gufasha ukuboko agutambagiza ahantu hanini cyane ntabwo ari mu ijuru ni mwisi arakubwira ngo aho ushaka gutura niho nguhaye mani gutuje muri karitsiye z'abakire kambivuge nemye muri karitsiye z'abakire kabiri uri kurizwa n'umurimo ari kumva uko imana imbwiye mbonye marayika jano ahinduka nk'ikizu aba bose n'abandi bose bamusimbukira ku mugongo yabatwaye na urimo yabatwaye abatereka ahantu heza numva ijwi rimbwiye ngo mbahaye ahandi hantu ho gusengera ibyo byo bikoretse vuba ikindi imodoka ugendamo imana irayanze bonye imodoka nziza ifite ibirahuri bya fime uburyo bari bari kureba bari kugira ngo guca ngo barebe umuntu urimo imana irambwiye ngo ni igihembo muhaye sitolem ikindi mbonye abaterankunga benshi baraza numvise hari umuntu wahanuriye ngo imyuga ngo ibiki ariko nabonye abo baterankunga bari gushakisha abantu bwati wowe ndebera abantu bafite iki kibazo bafite iki n'iki yego mbona bazanye amamashini mbona bazanye imyenda ikiruta ibindi ni uko mbonye bahubatse urusengero runini cyane babateye inkunga imana irambwira ngo niyo yaguhamagaye abibaza ku muhamagaro wawe bo nari ngiye kuvuga ngo bazarinda bava mu isi batarawusobanukirwa kuko uko imana yaguhamagaye abishize mu ibanga imana irambwiye rero ngo ntabwo ihamagara abakomeye ikomeza umuntu yahamagaye ikubereye amaboko ibyo udashoboye gukora yo izanywe no kubikora hanyuma abadukurikira ku ikoranabuhanga mbonye babaye benshi kuruta abadukurikira ibyuma mbona nabyo bibaye byinshi numva ijwi ry'imana rimbwiye ngo imana izanye korari ikomeye aha hantu izanye umubare w'abakristo benshi ntimwumve mvuze ngo aha hantu ngo mwibwire ngo naha umugisha umuntu arawugendana ntabwo umugisha uba ahantu umuntu wuzuyemo umugisha niyo ageze ku gasi haboneka ubutaka abantu mwese muri mw'iri teraniro imana irambwiye ngo mutege ibiganza guca ntuzamure ahubwo utege guca imana ishize mu biganza igikwiriye ikinejeje iduhaye imbaraga zishobora kunesha ibyaha mbonye umubatizo mbona abantu bari kubatizwa imana irambwira ngo ni agakiza gafite imbaraga izanye mu bantu bayo umuyaga w'ishuheri irawuturinze buri wese ku giti cye yumve ko imana imurinze umuyaga hanyuma ibyifuzo buri wese yazanye mbonye marayika ari kuvivura mbonye marayika kandi afashe igitambaro ahanagura abantu amarira hari n'icyo yagiye arambika ku mutima kabona ari gukamura ibikomere numva ijwi rambwiye ngo abari muri twe bakomeretse nibahumure imana izanywe no kubomora dukomeze kugira ibiganza gutya tugiye gusenga ngo mana udushoboze gukomeza kuba abantu beza umuvugabutumwa mwiza asiga umwandu abana be baratambuka bati dore ni umwana wa wa mukozi w'imana aho utuye aho uvuka haranira kuba umuntu mwiza azasiga umwandu uzagera ku buzukuru umuntu uhinga mukwe yirinda gusiba kugira ngo ataba ari kwihima imana ibafashe turagushimiye mana uvuganye natwe ijambo riryoshe rivuze ngo umuntu mwiza asiga umwandu turafashijwe udushoboze kuba abantu beza twagiye duhura n'ibidukomeretsa bigatuma abantu batubona uko tutari ariko kuko ari wowe mana waduhamagaye
udushire mu ishusho nziza izatuma dusiga umwandu tugukomeye mu mashi